turasoje mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri amasaha mbonereho no kubifuriza umunsi mwiza wabakundanye. Nitwa Umufasha Fabiola ngiye kubagezaho amakuru yaranze icyumweru, ndi kumwe na Ntwari Trésor ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Ikaze makuru ku buryo burambuye muri iki cyumweru turi kugisoza. Minisiteri y'ubuzima yatangaje ku Rwanda rwatangiye ibikorwa byo gukingira icyorezo cya COVID-19 aherewe ku bantu bafite ibyago byinshi byo kwandura iki cyorezo barimo abaganga. Minisiteri y'ubuzima ibinyujije ku rukuta rwayo rwa Twitter yatangaje ko muri gahunda y'igihugu yo gutanga inkingo abafite ibyago byo kwandura biganjemo abakozi bo kwa muganga kuri ubu batangiye kuzihabwa. Minisante yavuze ko muri iki gikorwa cyo gukingira iri gukoresha inkingo nke yabonye binyuze mu bufatanye butandukanye igihugu gifitanye n'ibihugu by'amahanga. Iri tangazo ryemeza ko inkingo u Rwanda rumaze kubona ari nke ryakomeje rivuga ko gahunda yo gukingira mu buryo bwagutse izatangira mu minsi iri imbere. Itangazo rikomeza rigira riti iki cyiciro kizakurikirwa n'igikorwa cyagutse kizaba muri uku kwezi hakoreshejwe inkingo zizava muri COVAX no muri gahunda ya Afurika yunze ubumwe yo gutanga ibikoresho byo kwa muganga. Iti gahunda y'u Rwanda yo gukingira COVID-19 yamaze gutegurwa ibizifashishwa amabwiriza n'abakozi byose byamaze kujya mu buryo. U Rwanda rwahawe inkingo nyuma y'igenzura ryakozwe n'inzego zitandukanye zirimo ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ku isi OMS ryemeza ko rufite imyiteguro ihagije ku buryo izo ruzahabwa zitazapfa ubusa. Mu yandi makuru yaranze icyumweru, hashize iminsi mike BTN TV bagejeje inkuru yuko hari abakoze isuku mu kigo cya Aspec mu karere ka Ngoma ahavurirwaga abarwayi b'icyorezo cya COVID-19 aho bavugaga ko bambuwe na kampani y'abakoreshaga muri iki cyumweru. Aba baturage bavuganye akanyamuneza ari kose aho bashimiraga BTN TV ndetse n'ubuyobozi bw'akarere aho batumye bishyurwa. Inkuru ku buryo burambuye twayiteguriwe na Yusufu ubona bagenda. Nyuma yuko tariki 5 ku kwezi BTN TV bagejeje inkuru yuko abakoze isuku mu kigo cya Aspec mu karere ka Ngoma kikaba cyaravurirwagamo abarwayi ba COVID-19 umwaka ushize mu gihe kingana n'amezi 3 basaba ko bakishyurwa amafaranga y'ukwezi kumwe mu mezi 3 bahakoze. Bavuga ko bari barambuye na kampani bakoresha yitwa KG Harvest, icyo gihe bagiraga bati badusigaramo ukwezi kumwe. Ku kwezi kumwe batubwiye ko akarere ngo nakarakishyura akarere twebwe nyuma yaho aciye mu kwezi twarabahamagaye batubwiye ati twebwe amafaranga twarayishyuye twebwe twakoze tuzi ko tuzahembwa amafaranga ntitwayabona. Badusigana ukwezi kumwe baduha amezi 2 turifuza nyine ko mwatuvuganira tukaba twabona ayo mafaranga. Kuri ubu akanyamuneza ni kose kuri aba bakozi bakoze muri iki kigo cya Aspec ndetse n'abandi bakomereje aka kazi mu bitaro bya Kibungo aho bashimira BTN TV n'ubuyobozi bw'akarere kubishyuriza ndetse n'abakomereje aka kazi mu bitaro bya Kibungo batifuje kugaragara mu itangazamakuru n'ibyababuje kugaragaza ibyishimo byabo. Twebwe turishimye, twabonye amakuru, turishimye, turashimira BTN yadufashije wenda ako ni BTN cyane cyane kuko akarere ko twese turebane ko BTN niyo twashimira mbere na mbere kuko niyo yabanje kubidufashamo ariko n'akarere turagashimye. Turashimira BTN yadufashe muri iki gikorwa kuba yaradufashe tukabona amafaranga yacu bitagoranye. Nta minsi yaciye kuva dukoze iyi nkuru muyidufashijemo amafaranga twarayabonye. Turashimira BTM yadufashe muri iki gikorwa, ubu nta kibazo dufite. Ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwatangarije BTN TV ko ari inshingano zabo kwita ku muturage, aho Kanoge Alex umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Ngoma yabitangarije BTN TV ku murongo wa telefoni. Yakoze ni inshingano zacu, buriya twe twari twarishyuye ariko tutazi nyine ko hari amafaranga bageze akishoranye na nyiri kampani ngo ntabwo yari yarakurikiranye neza ngo amenye ikibazo ariko byarakemutse. Abishyuzaga bari 15, bamwe muri bo birukanwe mu kazi, abandi bakomereza aka kazi ko gukora isuku mu bitaro bya Kibungo. Yusufu ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma. Arakoze mugenzi wacu Yusufu ubona bagenda. Mu yandi makuru yaranze icyumweru, umuturage witwa Twiringiyimana Nepomuseni uyu w'imyaka 30 y'amavuko
utuye mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza muri iki cyumweru yakurikiranyweho gusambanya umwana w'imyaka 13 aho nawe ubwe yabyiyemereraga gusa akavuga ko uyu mwana wari we wamushotoye. Mahoro Samson yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Gahoma ahavugwa inkuru y'umusore w'imyaka 30 twiringe imana Nepomuseni ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana w'imyaka 13 ubwo BTN TV yageraga mu mudugudu wa Gicuncu aho uyu Nepomuseni yarasanzwe akorera akazi ko mu rugo. Yaganirije abaturage batuye muri aka gace maze batubwira ko ngo bakubiswe n'inkuba ngo ubwo bumvaga ko uyu musore akurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana dore ko ngo ku myaka 30 ye batigeze babimukekera kugeza naho bamufata nk'ikiremba kuko waganira na BTN TV yiyemereye ko ngo yasambanyije uyu mwana ariko akavuga ko ngo nambaraga yakoresheje ngahubwo uyu mwana yamushotoye ndetse ngo bari babyumvikanye n'ubundi twatwumvikanye noneho rero arangije nsanga arimo akina n'abandi bana ahagaze iwabo ahita amamagara ahagaze mu gitaramo ariko namusambanyije ko ntabwo namufasha narikiranye nanyweye narimwe ni ukwemera icyaha nyine banasaba n'imbabazi kuko nta kundi byagenda. Uyu mwana w'imyaka 13 uvugwaho kuba yasambanyijwe nawe yahamirije BTN TV ko ibi byabayeho ndetse adusobanura uko byagenze. Arangije ngiye ngo ndatane n'ingiye kuryama kuri uwo mwana twari kumwe baba bari bamuhagaye ngo agende gusasa ubunyobwa ngiye ndataha numva n'umutwe ntangiye kwiryamira nkubita buryo mwese babiri ngiye kumubana uwo muntu arakomanze ndangiye ndavuga urinde arangije avuga ngo niwe kubera n'ubu nari nzi ko ari nk'ibisanzwe nk'uko mbere yari asanzwe azi mwirangije arinjira noneho bashirikanye mu mbere mwaranga bakaba yenda avuga ati kuri ko mwa bikaba bimeze uti tisohoka utahe arangije ahita amfata ururimi amaze kumfata ururimi arangije noneho naza ahita njya hejuru naza nkanjye guhamagara umusaza duturanye ngo gako akahita amfunga umuntu noneho umwana w'umwira hari umudamu yari atwaje umwana amutwaje mu gashikiri aho bita mu gashikiri nini kubera abyaye babiri arangije we umwana baraje ahamagaye ngo buraya undi aba arikanze arangije ahita amvaho hejuru ahita agenda yirukanka nanjye mpita babyira uwo mwana we muhira nanjye ndamubwira ati genda ubibwire ba mukecuru ntabwo nawe nabyumvikanye yaje ahita amfata ku ngufu nawe n'ikintu twari twakavuga. Umuyobozi w'umudugudu wa Gicuncu ndetse n'abaturage ayoboye bemeza ko ari igisebo ku mudugudu wabo ndetse bagasaba inzego z'ubutabera ko igihe uyu musore yahamwa n'icyaha amategeko yakurikizwa. Mbere n'igice niho bampamagaye bambwira ko hari ikibazo kihavutse dukunda kumwita ku izina rya Bunyanga yaraye afashe umwana w'imyaka 13 cyatubabaje muri uyu mudugudu ntago gikwiriye ndo twabohereje ku murenge twari twamwohereje inzego z'umurenge ariko undi twamwohereje kwa muganga undi narwo rumujyana ahe ubutabera buba. Abaturage baganiriye na BTN TV bagereranya gutinda gushaka ku basore nko gukina n'uruzi aho bahera basaba abasore kwirinda gukinisha abana bakabagira inama yo gushaka abagore babo ndetse no kwirinda ubusambanyi. Ese binashobotse ku muntu w'umubyeyi cyangwa se n'abayobozi badufashije kubajya abana abantu bemerewe ko urebye n'ikintu cyo kwica sino kuvuga ngo n'ubotera gusa nanjye byantunguye twari tuzi ko ari umuntu udakubagana rwose ari umuntu w'inyanzi waho ngaho icyadutunguye ni uko twumvishe ngo yafashe umwana twari tuzi ko ari ikiremba rwose yari amaze igihe ari umusore kandi ntabwo akubagana ubwo bwakora ubushoboka nyine icy'ubutabera bubereyeho wowe urumva ko bikabije ikintu gikomeye byo ahubwo abasore bakaguye gushaka cyangwa se binashobotse ku muntu w'umubyeyi cyangwa se n'abayobozi badufashije kubajya abana abantu bemerewe ko urebye n'ikintu cyo kwica sino kuvuga ngo n'ubotera gusa kuko ntabwo bikwiriye ntibyanababaje cyane ko umuntu si n'umuntu mukuru yenda baba benda kunganya imyaka nabyo si byiza ariko rero byo ntibyababaje kimuhamye neza kumushyira mu kigo ngororamutima bakamuhana igifungo gikwiriye. Umuntu wafashe umwana ku ngufu agomba guhanwa by'intanga kuko mba uri umunyamakuru ariko tubabarire abandi bikurikirane mu mubi ahubwo ni n'ibintu bivugwa bidasanzwe ibyo bintu kandi byagarutse se nta muntu wigeze mbibona mu makuru yanjye ariko umuntu ahohoteye umwana
ahubwo bavuga ko bazaga tuzaga tuzabakanira bajye bavana wino bavana bavye ahubwo mudukore bivugize mudushakira abana bo abasore badafite abagore cyangwa abantu bafite n'abagabo bafite abagore biraburirwe biraburirwe kuko umuntu yabite umugore agomba gushaka uwe kandi akajya muri mpamvu guyayana kwangiza abantu bita ntabwo byemera biratubabaje biratubabaje ndakubwiye mu banyamakuru yari umwana utuje mu kwikorera mu ngo z'abatuye bakwiye kureka isi uyu si umukino ukinwa ushaka gushaka agashaka utabishaka ntazongere kujya akubaganya abana b'abandi twari tuzi ko ari ikiremba amaze imyaka n'imyaka akora ahantu hose ahantu yigeze yandura yiba ntagira ate haba no guca ikigori hose yatunguye igihe cyane ku mpamvu telefone BTN TV yagejeje kuvuga n'umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda ariko kugeza na n'ubu ntabwo biradukundira mu gihe bazatwitabira tuzagaruka kuri inkuru hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abantu benshi bakunze gukurikiranwaho icyaha cyo gusambanya abana bakiri bato ku ngufu gusa ibyabaye kuri uyu musore mu karere ka Nyanza ntibisanzwe dore ko ngo ku myaka y'30 abaturanyi be bamufataga nk'uwitonda kugeza ku rwego rw'uko ngo bose bari bazi ko ari ikiremba iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson mu murenge wa Kigoma ho mu karere ka Nyanza. Mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'ubwoko bwa jini rwa Ingungu General Limited ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House Hometown zije zunganira izari zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Jini Castro Jini Medali Rabiant Jini Ridi Warage GNC Crab Whisky ndetse na King Voduka nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Jini Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 0785 30 81 52 cyangwa 0788 30 59 52 byoherwe n'ibinyobwa bya Ingufu Jini Limited igisubizo cy'inzozi zawe. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza bikadusenyera inzu bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Alarms Show ngaha aho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye ko utunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze muri uru runoze original, intebe wicaramo ukavimvira ndetse ikakuvura n'amavunane. Tambuka uwakure table manje, utubati, ameza byose biteye amabengeza, urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngwino udusuri, icyonzi cy'amaso aragutegeka kugira icyo utahana. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura, ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwesitara ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha werekeza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa iz'ingingo, kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology, bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gito umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu.
naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa.nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788 492 64 64 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Waruzi ko watumiza smartphone ya gahebuzo muri Tecno Yes Phone tukayikugeza hiwawe. Hamagara 0788 21 13 25 utumize yawe tuyikugezeho mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premiere ikesha amafoto kubwa megapixel 64 ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose RAM y'amajiga 8 na Android ya 10. Tunagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premiere, Spox 5 na Spox 5 Pro, Pouvoir 4 ibika umuriro iminsi na yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amatifirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center. Igisubizo cy'uruhu rwiza, igisubizo cy'umubiri ukeye cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye ni Uburanga Product. Uruganda rubatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye ruhereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda. Mutugane tubaho Uburanga Herbal Jelly, amavuta meza afasha umubiri wawe guhorana umwimerere wawe. Uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono arica akanarinda imvuvu, umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imburagihe ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri. Vaseline n'isabune y'amazi nabyo birahari. Dore glycerine nyayo wafunguza amavuta n'irimo igikakarubamba igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza, washaka ukanayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange. Tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba Uburanga Herbal Soap nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamin A, B, C, calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagiye. Uburanga Products bafite hand sanitizer, umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'Uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'Uburanga Products Musanze mu murenge wa Nkota. Muduhamagare tujye inama. Uburanga bwawe niko gaciro kawe. Uburanga mama. Komeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru na makuru aca ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda, ndetse nyuma y'aya makuru ushobora no kuyasanga kuri YouTube naho ni BTN TV Rwanda. Muri iki cyumweru abacururiza mu isoko ryubakiwe abari abazunguzayi imbere ya Oprov ya Nyabugogo bavuze ko bafite igihombo gikomeye ngo baterwa n'abazunguzayi bacururiza imbere y'iri soko ryabo. Ubwo BTN TV yahageraga aba bazunguzayi yaje gusanga bashyamirana n'inzego zishinzwe umutekano. Celestin Hayirusha Maboko yari ahatubereye. Nubwo turi mu gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ariko abacuruzi nabo mu masoko bakagomba kubahiriza 50%. Twangerukiye mu isoko ryubakiwe abari abazunguzayi riherereye imbere ya Oprovian mu karere ka Nyarugenge azwi nka Nyabugogo. Aha muri aka gace aba bacuruzi bavuga ko bakomeje kugenda bahura n'igihombo gikabije, aho ngo abaguzi usanga ari bake bitewe n'uko abenshi bayisubiriye mu bucuruzi bw'ubuzunguzayi no kuvuga ubutemewe bwo mu muhanda cyangwa se ubw'akajagari, maze ugasanga ngo abakiriya nibo bagurira bo bakababura. Ibi babidutangarije ubwo twageraga abagamizi tubonamo nini kuba twicaye ahangaha dutegereje umukiriya akabaho gutahuta nacuruje, kandi abantu bari mu muhanda ari benshi kandi umuntu yagatoraguye amafaranga ya mu gitondo na nimugoroba igihe cyo kuyabona ugasanga mu muhanda hari imbere yacu hari abacuruzi benshi bari barakidutera kuko iyo baje abakiriya baje barabatangira ntibaze mu isoko. Yego umva nyine iyo baje iyo batangira abakiriya ntabwo batugeraho bahahirwa nabo bari hanze twebwe ntibatugeraho abakiriya.
hano nyine ikibazo dufite nuko ibicuruzwa dufite turarangura ariko nta nabakiriya tugira hano kubera ko hanze biba bihari. Binashimangirwa kandi n'umuyobozi w'iri soko Bwana Nsabimana Jean Bosco watangaje ko nabo iki ari ikibazo kibakomereye, gusa ngo bagenda bagaragaza izi mpungenge ko ngo bigenda bikorwa mu gihe bagenda babigeza ku nzego zibishinzwe, ariko nanone ngo bakabona iki kibazo kidacika. Mbere na mbere yuko tubanze dushimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwaduhaye amasoko nk'abantu twakoreraga mu muhanda, ngo nk'uko twese twakoreraga mu muhanda igihe cyarageze baduha amasoko yo gukoreramo, ariko abantu ntabwo bagira imyumvire imwe, bagenzi bacu ntabwo bigeze babyakira, ariko abantu bari mu isoko nta kibazo cyari gihari, ahubwo abantu imbogamizi ziri ku bantu bagikorera hanze. Niyo mpamvu rimwe na rimwe usanga tunagaya imyitwarire yabo, kubera yuko iyo bagumye hanze mu isoko harimo abandi abari hanze nibo bagurisha mu isoko, ugasanga babuze abakiriya. Yaba uyu muyobozi w'isoko baba bacururiza muri iri soko banagira impungenge z'icyorezo cya COVID-19 kuko gishobora gukwirakwizwa n'aba bantu bacuruza mu muhanda, kuko abenshi usanga batambara udupfukamunwa uko bikwiriye, ndetse ntaguhana intera iyo barwanira abakiriya nabyo bikabuko. Nyine ntago byashoboka kuko wenda bo ntago babasha kwishyiramo, ariko twebwe uko turi tubasha kugerageza gushyiramo metero, tukirinda tukambara n'udupfukamunwa. Ya ni ikibazo kuba bari hanze begeranye ari benshi, urumva ni ikibazo, ariko inzego z'umutekano akenshi ziri rimwe na rimwe ziba zihari zirabafasha nyine ibishoboka. Birashoboka ko hashobora kuba intandaro yo kwandura COVID kuko baba begeranye cyane, nuko gukaraba ntaho baba bafite bakaraba, ariko twebwe isoko ryacu turabona ko nta bantu barimo nyine ari bakeya. Kandagira ukarabe tuba ziba zihari nyine turabyubahiriza. Hano mu isoko intera ya metero tuyishyiramo, hanyuma naho kugerageza gukora kuri 50% tukabyubahiriza, ariko hanze ko ubwirinzi ntabwo ubasha gukaraba intoki, ntabwo ubasha kwambara agapfukamunwa no kwegerana, usanga bacucitse, ugasanga hanze kwirinda ntabwo uhari. Ibi byatumye tuzenguruka muri ibi bice mu muhanda uhari, imodoka naho kugira ngo zihite n'ingora abahizi, abacuruzi ni benshi mu muhanda ku buryo nabo bavuga ko ngo birirwa bahangana n'inzego z'umutekano, kandi ngo kuzavamo n'ibizoroha. Aha bagaruka ku buryo ngo amajipo ajya mu birere, iyo ngo abadaso n'abashinzwe irondo ry'isuku babagezeho, ari nabyo twaje kwita twibonera koko. Nafata 1,500 ngenda arapfa akampa igice kibase ngo nijyanye ku gitanda cyangwa nijyanye mu isoko bikavamo. Gusa muzava mu muhanda bigenze gute? Tuzava amana niba duhe imituwe n'igishoro nyine. Nimutakibonaze? Nimutakibonaze tuzagumamo. Ntabwo abayobozi bajya baba baradukubita ahubwo indi rwano zikavuga bakanatwambura. Ubu tutaba bategereje hano, baraje urebe ko ni ngute bazishyira mu birere. Mama bategereje amafaranga bahaye abagore twebwe ko dukora yabona ari bitiye kuva mu muhanda. Ubuse birabashimishije n'abayobozi wowe nk'abo ni abanyamakuru wa mama we uyu muhanda ni uw'imishi, dukwiye abaturenganura bakaduha igishoro kuba bakuyeho babonye mu muhanda bakanamufura, kuko bamuhaye igishoro kimukura mu muhanda ari heza. None ni mu gihe ajya minyaruka ikibanza na Ruri basiyaye abayobozi barebasanga uno mu muhanda uzahita umfunga njyewe. Ikibazo ni abayobozi n'ubufasha, ibyitangiri byose niyo ubonye n'umukire ukamwaka igishoro baraza bakatumena bakatujyana. Ibyiza ngo mwebwe mwakereka umuntu ikibanza yaba yagisohotsemo bikaba ikibazo sose mwatanze amafaranga y'inkunga nayo twabonye aka kavuyo ko kutumvikana hagati inzego z'umutekano n'abacururiza mu muhanda, ndetse no kuba aba bacururiza mu isoko bagenda babura abakiriya bitewe n'uko bakabaguriye ngo bagurire aba bazunguzayi.
barasaba ko inzego bwite za leta zakwinjira muri iki kibazo bitabaye ibyo ngo birateza ibindi bibazo by'umutekano muke ndetse n'ikwirakwira rya COVID-19. Mu kavuyo kenshi ku bazunguzanyi Nyabugogo ndi Selesa na Yurisha Maboko BTN TV. Iki cyumweru kandi twanyarukiye no mu ntara y'Amajyaruguru aho mu rugo rw'umuturage rwacurizwagamo inzoga ruherereye mu mudugudu wa Rwanyeri mu murenge wa Mukamira aho ni mu karere ka Nyabihu umuturage yashwanye na mugenzi we maze amutera icyuma aramwica. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Mukamira bwemeje ayo makuru ndetse bunavuga ko abagize uruhare muri aya mahano bashyikirijwe inzego z'ubugenzacyaha. Ni inkuru ya Gaston Nirembere. Ibi byabaye mu ijoro ryo kuri wa gatatu tariki ya 10 rishyira kuri wa kane tariki ya 11 Gashyantare umwaka 2021 bibera mu rugo rwari rwarahinduwe nk'akabari Rwanda yisaba Ferdinand n'umugore we uzwi ku izina rya Mimi ariko ngo uyu mugore akaba ari we wari muri akabari muri uru rugo. Mu ijoro ryakeye nyine muri urwo rugo rwari rwarahinduwe mw'akabari ngo ni umuturage witwa Niyonzima Rufonse uzwi ku izina rya Darago w'imyaka 43 y'amavuko yashyamiranye na mugenzi we witwa Ntakirutemana Javani uzwi ku izina rya Kadugari w'imyaka 24. Mu rugo bushyamirane ngo Niyonzima Rufonse yaje gutera icyuma mugenzi we Ntakirutimana maze aramukomeretsa bikomeye hanyuma ngo bagerageje kumujyana kwa muganga bamugezaho yapfuye. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga ibyo byabereye mu mudugudu wa Rwanyeri mu kagari ka Karengeri mu murenge wa Mukamira wa karere ka Nyabihu yasanze abaturiye ibyo byabereye benshi bitabye inzego z'ubuyobozi. Cyakora yahasanze umugabo nyir'urugo ndetse n'undi muturanyi maze batangaza uko byagenze. Umuntu yaje yanyweye ku nzoga aramusaba ngo naze ngo amubwire amaze kumusora twasigaye twicara hariya munsi azenga mutera icyuma ahita mutera icyuma n'umuntu witwa Shinge amaze kumutera icyuma umudamu wanjye wese ahamagara ambulance ngo baze kumutwara umaze guhamagara ambulance baramujyana bayibera mu bitaro bagaruka ngo yongeye kwiryamira bageze mu bitaro avuga ngo arapfuye. Gusa njye nagiye gukanguka nkanguka abatabazi niwabo wishwe bari gusakuriza ahangaha mu rurugo numvise bari gusakuza ari benshi nubwo numvise ko hari ikintu kidasanzwe kiri hano ndahaguruka n'umwana wanjye w'umukobwa tuza hano. Ubwo rero nibwo twabwiwe ko baharwaniye ko uwapfuye bamuteye icyuma hano ku kaboko noneho umumama wa hano yohereje abana kujya gutabaza umugabo utuye hari ahepfo witwa Gasana ngo aze amufashe guterura uwo muntu. Yari yatumije na ambulance maze baramuterura bamugeza kuri ambulance imutwara kwa muganga ariko bagezeyo ngo basanga amaze gupfa. Ntabwo ibi bintu bishimishije rero byatubabaje pe. Amakuru y'aya mahano kandi yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukamira Bwana Ndandu Marcel wadutangarije uko byagenze ubwo twavuganaga nawe ku murongo wa telefone. Nibyo umugabo witwa Niyonzima Alphonse w'imyaka 43 atuye muri ako kagari ka Rurengeri mu mudugudu wa Rwanyeri bakunda kumwita Darago yaje kuza gushyamirana na mugenzi we witwa Ntakirutimana Javani bakunda kwita Kaduga w'imyaka 22. Ubu Niyonzima Alphonse aba ateye icyuma umugabo Ntakirutimana Javani umutera icyuma arakimutera ku kaboko. Uko uyu nguyu Javani yari yafashe umugabo Niyonzima Alphonse yamukomeje akuramo icyuma noneho akimutera ku kaboko aza kuza kimutse akaboko ahita avirirana ahita ahamagazwa ambulance ya santere santere Rwankeri ajya ku kigo nderabuzima maze kuva mu mubiri nk'uko mushizemo. Uyu muyobozi kandi yemeje ko muri uru rugo hari harahinduwe nk'akabari muri iki gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bigizwe mu ruhare n'umudamu wo muri uru rugo uzwi ku izina rya Mimi dore ko ngo ubuyobozi bwigeze kumwihanangiriza ndetse no kumuca amande ariko ntiyabireka. Nibyo hari umugabo witwa Ndayisaba Ferdinand ariko usanga ubigiramo uruhare cyane ni umugore witwa Mimi. Umugore niwe umeze nk'aho niwe uhora acuruza ako kabari uburyo na gitifu w'akagari Karengeri bigeze bamufata bamuca amande bamuha avetisema amugira inama ariko ikigaragara cyo ntabwo yabiretse. Ubwo twatunganyaga iyi nkuru umurambo wa nyakwigendera wari ukiri ku kigo nderabuzima cya Rwankeri mu gihe uwamwishe ngo yahise yishyikiriza urwego rw'ubugenzacyaha kuri sitasiyo ya RIB ya Mukamira.
hagataho n'uwo mudamu nyirakabari hamwe n'abandi baturage barebwaga n'iki kibazo nabo bari bakiri mu mwobo kw'ubugenzacyaha hagikorwa iperereza. Gasto Nirembere, BTN TV. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minemi irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihayire muri Iturize Ubeho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Iturize Ubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB, kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe, dore ko zishobora kujyamo hafi litiro eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Niko agaciro k'uruhu rwawe waba ukazi ukabukira usiga inenge mvamahanga. Iwacu hari abahanga bahanze keza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga kitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi? Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Sibyo gusa, kuko igufitiye isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91, maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Ubuyobozi bw'uruganda Salama Machine bwari busanzwe bukorera amateri Nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe, banejejwe no kumenyesha abakiriya bari basanzwe barangurira amateri Nyabugogo n'abandi bifuza kuduhagararira hirya no hino mu gihugu, ko mu rwego rwo gukomeza kubaha serivisi nziza ku burwimukiye ahagutse ku ruganda rwabo rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana, uzamutse ku muhanda werekera kuri uwo murenge ugatambika ibumoso bw'uwo muhanda. Burabamenyesha ko nyuma ya matera ya Relax Foam yakunzwe n'abatari bake, babazana indi matera ya Dada Materes n'ubundi bwoko butandukanye, kandi bakomeje kuzamura karite mu byo bakora. Baramenyesha kandi abashaka kugura kuri detaye ko hirya no hino mu mujyi wa Kigali no mu turere ahacururizwa matera murahasanga n'izikorwa n'uruganda Salama Machine. Ubuyobozi bw'uruganda rubifurije gucuruza mwunguka dukomeza no kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 45 12 13 cyangwa se 0788 64 98 28. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira: kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu, ubushakashatsi ndetse na consultance, kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa, gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa aba bafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship, ndetse no kubafasha gukora publications. Kubifuza ko abanyamuryango ba EPRN mwasura urubuga rwacu y@eprnrwanda.org. Ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 35 76 48 cyangwa 0788 30 51 42. Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda i Gikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN, uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda. Mukomeje gukurikira amakuru yaranze icyumweru hano kuri BTN TV, n'amakuru aca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter.
ni BTN TV Rwanda, ndetse nyuma ukayasanga no ku rubuga rwa YouTube naho ni BTN TV Rwanda. Abaturage bo mu mudugudu w'Isangano mu kagari ka Rukoko aho ni mu karere ka Rubavu bashyize mu majwi umuyobozi ushinzwe iterambere muri uyu mudugudu ngo kurya ruswa, aho bavuga ko ngo bamwe bafatiranya ko batazi gusoma no kwandika. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Rukoko yatangaje ko uwo muyobozi yamaze kweguzwa. Ni inkuru twateguriwe na Janvier Kamanzi Isemigabo. Ni umuturage witwa Nyirasinamenye Louise w'umudugudu w'Isangano akagari ka Rukoko umurenge wa Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Uyu Nyirasinamenye akigizwe ibye hejuru avuga ku karengane yakorewe na Dusenge Mungu Asiyeri, umukozi ushinzwe iterambere mu mudugudu, nyuma y'uko ngo abirindikiranyijwe n'uyu Asiyeri yitwaje ko uyu Nyirasinamenye Louise atazi gusoma no kwandika, akamusubiza yifashishije telefone ye yuko uyu Louise yifashije, bityo inkunga yagombaga kugezwaho y'ingoboka igahagarikwa. Ibi nabona ko ngo ari akarengane yakorewe nk'uko abivuga. Nitwa Nyirasinamenye Louise. Habonetse kubaza umuyobozi we no mu mudugudu utuyoboye, aravuga ati si ufite abandi barimo batishoboye, aravuga ati ndabafite. Hageze igihe cyo kubandika nanjye baraza barandeba, avuga ati rero ndabwo wishoboye, nta kintu cy'ufite mu bandi bazahabwa ingunga, nawe uzaza undi, nawe uzajya ute uzabone muri iyo ngunga, rero kwatwikeneramo n'iminsi ibiri ngo babaranyanditse. Bamaze kunyandika hashije ng'ibyumweru bibiri, inani ubutumire baburasohotse. Busohotse busohoka ari kuvuga ko ari abantu babigize utabazahajwe na korona, batari kubona ibyo kurya, uko baryaga bavuye muri Kongo bavuye guca injuro, none ubona ko ndahandi bakibona kujya gucira injuro. Ubwo noneho uyu musaza ije nyihereza uwo muyobozi, ndavuga ati rero yaciye kuri telefone iza handitse akarere. Ubwo bibaye bigezaho nibwo nambwiye ati rero ndaho nzi gusoma nzomere si ibyanditse birimo mbimenye. Niho yageraga ngo ari kunzomera, ngiye sinabimenya, ngumva biri kuguruka nyine, se mureka ari message yageze ute yohereje. Ayohereje ubwa mbere ndabyumva, ubwa kabiri ndabyumva, ubwa gatatu naho numva teniragurutse. Niho nageze aho undi mudama wararebye ngo none si ngo kuhoho harimo hubohereje hoya na yego bimeze gute. Ndavuga ati reka da no si ko bambwiye ngo ndagufata telefone akari umugabo w'umuyobozi wa ISO wayifasha akayisoma, none bigenze gute? Ngo yo ngo yohereje ngo yangugize ute ngo urishoboye. Mbonona gaze mbamagara iyo message yaturutse, mbamagaye ndabasobanurira, baramwe ngo nasi byabaye utabishaka. Ndavuga ati ndabwo mbishaka kuko nange ndaho nakanga inkunga kandi ndakindi mvite mbayeho nabi. Ubwo bigeze aho barambwira ngo bazabarareba, igihe kigeze abandi bose ngo bahabwa message, ngiye sinagira ute sinayihabwa. Ubwo mbajije uwo muyobozi aravuga ati sitwa Asiyeri Asiyaka. Ubwo bigeze aho ngo yengwa kereka ngo nabara ahandi nakoze ngo ngibeshe ngo bikagenda gutyo. Ndamubaza none siko iyo bari kubiyo byaturutse ko nanjye ndi kubabwira ngo niho wayikozeho, none koko wabikoze utabishaka? Arahakana ngo ndaho yabikoze abishaka. None abandi bahawe ingunga, ngiye sinahabwa ingunga kandi ndakindi cyo mfite. Yarashinzwe na mibereho myiza y'abaturage. Rero bigeze aho nyine ningiraho gutyo. Ubwo basi nakarengane yangoreje ikintu bamuvugaga ni uko bamuvugagaho yuko bamubwira ikirego ntacyumve. Nuko tubayeho nabi nta nzu tukaburara tukabwirirwa nta kintu tubona n'inzu na kode tukaribura, nk'ubu dufite amezi abiri y'abandi tutari twishyura ariko twarayabuze ubwishyu. Uyu muturanyi wa Nyirasinamenye akomeza avuga ko uyu Dusenge Mungu Asiyeri nuko ari umuyobozi urobanura ku butoni, ibi navuga ko ari ruswa aba yahabwe n'abafite ubushobozi ngo kuko ari batega amatwi kandi akaba n'abakemurira ibibazo. Kubera ko nanjye atacyumvaga na mama yagiye yaramubwira ati ariko ko uzi ko nta nzu mfite kandi nkaba nduye na nta kintu mfite, kubera iki utanyumvaga? Yarangiza namusubize kandi abandi baturutse kure bafite imbaraga akabumvira, ariko mama namwumvire kandi akuze atagishoboye gukora. Abafite nyine amafaranga cyangwa bafite imbaraga zo gukora bafite n'ibintu akabibahereza, ariko twebwe mama udafite ikintu udafite n'inzu we namwumve. Twatwumvira
numvaga nyuma icyo bamubwiye ubwo ni abo ngabo yakoreraga sibayimo kubera ko yarayijyaga ruswa. Nubwo telefone ku ikubitiro ubwo twagezaga iki kibazo ku buyobozi bw'aka kagari ka Rukuku mu Kamuyango Caritas, umunyamabanga nshingwabikorwa yadutangarije ko uyu Dusengemungu Asiyeri ko bamaze kumweguza ku nshingano yari ashinzwe biturutse ku makosa yakoreraga abaturage. Uri kukubwira ngo Nasiyeri yakuregeye tukihagera kubera nyina manyana twagiye dusanga bakoraga n'ibirenze ibyo ngibyo bindi byihishe twahise tumweguza akiri umuyobozi. Uwo bita Asiyeri ntabwo akiri umuyobozi. Ubwo nicyo turi turabafasha turabikurikirana ariko nababwire baze basange ubuyobozi nyine uretse kubeguza nk'uko nguko ibyo twakoze byari ibyo kubera ko twabonaga nyine bari guhohotera abaturage bahise beguza ubwo hageze indi nanone umwigana nawe nuko haba harimo ibyaha penale bagashyikiriza no bagafunga. Umunyamabanga nshingwabikorwa akomeza yibutsa abaturage gukorera hamwe kandi bakajya banenga ubuyobozi bakanenga cyangwa bakavuga ahari ikitagenda neza ngo gikosorwe amazi atararenga inkombe. Jean-Luc Kamanzi Sengabo, BTN TV mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda. Iki cyumweru kandi dusoje twababwiye mu karere ka Nyarugenge umugabo utuye mu karere ka Gasabo yavuze ko umukire yamutwariye umugore bari babyaranye inshuro esheshatu ngo akajya kumusambanyiriza ahazwi nko kuri moteri yo kuri Arsenal. Ubwo yabafataga ngo abakozi bo kuri iyi moteri bashatse gutorokesha uyu mugore gusa birangira binaniranye. Ndayiro Valence Papi niwe waduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatandatu aho uyu mugabo twahaye amazina ya Barakagira avuga ko ngo yarasanzwe atuye mu murenge wa Jabano mu karere ka Gasabo ngo uyu mugabo w'umukire akaba yarasanzwe azi neza ko amusambanyiriza umugore ngo ariko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu ngo umugore akaba yari yamusabye uruhushya amubwira ko ashaka kujya gusura iwabo Kicukiro ngo ariko azi neza ko afitanye gahunda n'uyu mukire bari basanzwe baryamana. Ntuye mu kagari kabwera mvura murenge ni Jabana umudugudu ni Rukuku. Ubwo rero uyu mugore nari nsanzwe mukekakeka ariko akambwira ngo nzabanze nshake gihamya bakambwira ati dore umugore wawe yagiye hanaha avuga nimwihorere nawe n'umuntu mukuru ambwiye ko ari mukuru nzabyibonera. Uyu munsi rero dore gihamya ni iyi ngiyi ndamubonye mubonana n'uwo mugabo bizashira banshiyeho karuruma ndabakurikira n'imodoka yabo ngira ngo wayifashe nabakurikira paka hano bagiye no kwipimisha ku kavuriro kari hariya hano bariyeri yari iri ku giti cy'inyoni. Wari ufite amakuru y'uko uyu mugore wawe asanzwe aryamanwa n'uyu mugabo? Nari nyafite ariko icyo nari nakabona ni gihamya. Ni gihamya amubaza akambwira ngo ngihorere ngo nzabyibonera niba ari byo. Yewe nshyiraho n'abandi bantu bamfasha bagumya kuyomeka imodoka n'inshuti zanjye ngira ngo wababonye abonye ko nari ngaragiwe. Ntabwo umuntu agaragirwa mu bwiza gusa no mu bibi barakugaragira. Abonye ko bari benshi. Uyu mugore wawe kuri ubu ateye intambwe akagusaba imbabazi wamubabarira? Kereka zinsabira hagati y'umuryango wa kwemera n'ibyo yakoze kandi akavuga ko nta kintu azongera gukora. Uyu mugabo wari waje kuryamana n'umugore wawe aracyari mu cyumba? Ntabwo mbizi kuko n'uyu mugore ashobora kuba akiri mu cyumba kuko n'uyu mugore bamubonye asimbuka agiye gusimbuka hari inyuma babaramugaruye. Umugabo rero wenda kubera hano cyangwa iki ariko ashobora kuba akiri mu cyumba kuko iyo baciye hano amanuka baba bamubonye bakaba bamucishije inyuma kuko ikigaragara ni abakiriya. Nubwo kuvugana n'abaturage bitari byoroshye ariko bamwe mu bamotari bakurikiye imodoka y'uyu mukire kugeza aho yageze kuri aya macumbi aho yari agiye gukorera iki gikorwa n'uyu mugore badutangarije uko byagenze. Barakumira se nawe mvuga iki wa mugabo? Nyine ni ugushaka ugatanga izo nkwano n'ibiki byose ukavunika ukajya gushaka iposho umugore icyo aguhemba ni ukujya kugira ni ukujya gusambana hanze nyine nta kundi. Niba ariko baba baratangiye ari abakobwa ntabwo tubizi. Rero manza umugabo umwe atajya banyura niko navuga. Nicyo mibonaho nyine niyo mpamvu mvuga nti nakumiro kabisa. Hano turahageze nari ndi kumwe n'umugore umugabo w'uno mugore bashakanye yampamagaye
maze kumpamagara ngo ninzambwire ndamubwiye angarambwira ngo ni hehe n'umwanzi ndinyabugogo ati mfasha umugore wanjye ari kumwe na bizashira none ubwo ngubwo ndomeka mbasanga mu igaraje ruguru y'imodoka ruguru harugura kumashyira hamwe nsanga niwe mugabo ari kumwe n'undi mumotari none ndebye imodoka kuko ndewa n'umugore nsanga nibyo nangize kubabona nsanze ari byo ubwo turabomeka barasohoka mu mashyira hamwe nanjye ndabomeka ndi nyenyine uwo mugabo uwo mumotari none bahekanye n'undi mumotari none turi kumwe hano umugore binjira mu kavuriro kari hariya ku kinyoni bajyamo ubwo mbamiye umugabo ati ngo hano binjira hano mu kavuriro ku kinyoni murangira imodoka irasohoka turabomeka tuza hano tuje hano turabomeka tumenya ariko umuryango se nabasha kumenya aho binjiyemo none abasireveri basa nk'aho babimenye umugabo w'umugore mitamuhe tumujya ahita ajya kuri polisi ajya kureba ribu ribu sinzi kuna musobanuro nimba atayisanzeho sinzi aragaruka ubwo rero akimara kugaruka abasireveri barebye babona dusa nk'aho twabimenye baba abasireveri bamusimbutse inyuma y'igipangu mubonye ko agiye gusata mita musubizamo inyuma mita musubizamo imbere ngezemo indani ubwo ngubwo umusekirite waho ashaka kudukubita ashatse kudukubita turabona ati n'udukubita ubuyobozi ukamenya hano turabara gufunga nawe ngase ngo umugore hari ubwo ari umwana ubwo bamuhisha inyuma kuko ni mwari indani ntago naharajya ari nyuma umutuzi nuko banze ko tugira aracyarimo none dore imodoka y'uwo mugabo w'umusamanane irasohotse kandi umugabo ashobora kubona wakirimo bamwe mu babyeyi bashungereye bavuga ko ibi bidakwiye ngo kubera yuko ubusambanyi nk'ubu busenya ingo ndetse bikaba n'intandaro za hato na hato abato bo ngo ntibashobora kuzashaka abagore ngo batazahura n'ikibazo cyo gukena ngo abifite bakabasenyera ingo ibintu ntabwo ari byiza ku bantu babana bakwiye kumvikana noneho umwe ntaca undi inyuma iyo byagenze gutyo n'abana babo baba bari kubatoza uburere bubi ibyo ntabwo ari byo ubuyobozi bukwiye kugira ikintu bubakorera gifatika ese uyu muco w'ubusambanyi waje uteye mu bihe byanyu nubwo wahozeho mubona biterwa n'iki kugira ngo abagore ufate umwanzuro wo guca abagabo babo inyuma mba nari satani yateye mu ngo ubundi mu ngo harimo ibintu bibi byinshi agasuzuguro ko kutubaha abagabo no kutubaha n'abagabo ntabwo bubaha abagore iyo bigenze gutyo rero umwe aca inyuma y'undi ugasanga ntabwo ari byiza nkatwe tukira urubyiruko urabona ko turi kwerekeza mu myaka yo kujya gushaka abagore natwe tutarashaka tuzabigira gute ubona bari kuduca inyuma hakiri kare kandi ubona ko ibintu byo gucana inyuma ari ugufuhira buri wese nk'uwo mwabanye kugira ngo murebe ko hari icyo mwazageraho ubwo ngubwo umugore ngomba kumwihorera ngiye nkashaka ukundi nzajya nibeshaho kubera ko ntabwo najya rwose kwirirwa nshaka umugore uzajya uca inyuma none naba nagiye gushaka iposho nkasanga yigendeye ubwo ngubwo nje ibyo si ibibazo uyu mukire nyuma y'uko yabonye ko umugambi yateguye utagezweho yahisemo kwifungirana mu cyumba uyu mugore bashaka uburyo bamutorokesha urupangu rw'aya marogi biranga bibi by'ubusa umugabo we amuta mu mvuto uyu mugabo w'umusambanane we baraturanye ni abaturanyi bose basa nk'abegeranye umwe aca imbere yiwe ku irembo n'undi imbere yiwe ku irembo baregeranye n'abaturanyi n'abavandimwe bari basanganywe mbese n'abaturanyi batuye muri karitsiye imwe babita mu makaho baramwifatiye biraba urabona yuko n'imodoka bayikikishije ariko baracyari bya byose baracyarimo hano uyu mukire niko guhamagara umukanishi araza kuri aya marogi yatsa imodoka y'uyu mukire ubundi ayisohora bwangu nka kimwe mu kimenyetso cyo gusibangana ibyari bigiye kubera aha ubundi afumyamo arigendera ku ruhande rw'uyu mugore yavuze ko icyatumye aca umugabo w'inyuma adashaka kugitangaza ngo ahubwo azakivugira mu rukiko nibiba ngombwa BTN TV mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya korona virusi turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba si iyo gukaraba intoki gusa kandi kuko Detrex ni isabune yo koga
kuri buri muntu wese mu byiciro byose igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo ihendutse ite iyi sabune ya Detelex turayisanga hirya no hino mu marimentation za supermarket ndetse no mu mabutika atandukanye kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07788 3068 02 turashishikariza gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detelex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwaye ibiheri, hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icyambere nuko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icyakabiri yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icyagatatu yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 ni honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe uru rubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo asante kuko uburyohe bwo ni Abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo asante ni Dukomeze mu nzira y'iterambere na Liva Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liva Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Reka mbibutse ko izina barakagira hari ryo twifashishije atari izina bwite
ry'uyu mugabo twihanganishije uwaba yagizweho ingaruka n'iri zina. Yandi makuru yaranze icyumweru mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi aho ni mu ntara y'Amajyepfo. Umugabo uzwi nka Gasongo yakubiswe ferabeto n'umuzamu urinda imodoka arakomereka cyane ku mutwe aho yatinze kubona ubutabazi kuko yakubiswe saa sita za nijoro bigera ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo atarahabwa ubutabazi. Ibarushimuhwe Bihoyi Kikeve Christian yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Samoy uyu mugabo witwa Gasongo yakubitiwe mu kagari Kasheri umudugudu wa Gatovu ni mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi akaba yakubiswe n'uwari umuzamu warurinze amamodoka amukubita ferabeto mu mutwe maze arawujanjagura ivinyuma. Abayobozi b'uyu mudugudu ndetse n'akagari babwiye BTN TV uko bamenya amakuru n'ibyo bakoze kugira ngo batabare, dore kubwo BTN TV twahageraga hagana ku isaha ya saa mbiri za mu gitondo uyu mugabo atari yakagize icyo afashwa. Ibyo bavuga yuko biri guterwa n'uko abaturage bari kumusiganira ngo ahanini kubera ko uyu mugabo atagiraga icyo akora yirirwa gazerera, ikindi bagashingira kuko ngo bivugwa yuko yaraje afungura izi modoka aje kwiba. Babona gasatwa zuzu nange dumenyesha komite y'umudugudu twese twahuriye aho icyaha cya kibereye tubimenyesha inzego z'ibanze Daso n'akagari. Nabo baraza bahageze bahamagara kuri polisi polisi zazitwara ko icyaha ngo turimo dushakishwa umurwayi ajya kwa muganga, gusa batubwiye ko yaraje ngo aje kwiba ku modoka umuzamu niwe wamufashe ndabamukuze bangu yakubiswe n'umuzamu tubwiye ko uwo muzamu tubwiye ko yaraje kumwiba ndamufata yaje kumwiba nawe yitabaza nk'umuzamu nyine kuko yaje kumwiba nawe avuga ati umujura waje kwiba nanjye wanyica. Yitwa Kangwa Fideli nkaba ndi umukuru w'umudugudu. Nahamagawe maze guhamagarwa nanjye mpamagara bagenzi banjye bo muri komite turaza tuhageze tugerageza gufata uwari umaze kumukubita dufatanije n'irondo. Ikindi twakoze ni uko twahamagaye inzego zidukuriye urwego rw'akagari n'umurenge ndetse twamenyeshe polisi iza gufata uwamukubise kandi n'inkeragutabara imbangukiragutabara nayo yahamagaye usibye ko itaragera aha ngaha. Polisi yatwaye raporo ijyana n'uwamukubise usibye tubwiye ko duhamagara imbangukiragutabara ikaza ikajyana iriya kwa muganga. Njyewe icyo mbona ni uko impamvu atatabawe ni uko bigaragara ko nk'urwego nk'uko uwo muntu wo kumutabara twebwe biri kugaragara yuko abantu bari gusa nk'aho babisiganira haba abo twabashije kuvugisha biri kugaragara ko bitewe n'uko uwo muntu adafite iyo aturuka nta mituweri afite nta muryango afite ikibazo kigaragara yuko abantu bari gusa nk'aho bari kugenda bagihungahunga kugira ngo uyu wapfubiswe mu mibereho ye ukuntu ni umuntu uri aho ngaho uberaga muri sosiyete akenshi wabonaga yuko akenshi ubuzima yiberagaho yabaga ari umuntu nyine wigendagendera saa sita z'ijoro saa saba, bityo mbona ko atakubitiye umukobwa bitewe n'uko yakubise ku makuru dufite n'uko yakubiswe yegerera amodoka ashaka gukora hagati yese. Nubwo bivugwa ko yakubiswe aje kwiba ariko Gasongo we ntabwo ariko abibona kuko mu mbaraga nkeya yihanganye akavuga na BTN TV akavuga ko uwamukubise ahagana muri izi saa sita z'ijoro bari baturukanye mu kabari. Bakubitiwe hirya we ku muhanda nyine bagukubitiye iki se ko abako ari mu kabari ari mu kabari ko kwanya muri gutaha bavuga ko bagukubitiye iki se bagukubise mwari mwasangiye se bagukubitiye ko nawe yari yahageze gusa yagera he mu kabari
Mukuru wa Dasso muri uyu murenge wa Rugarika nawe watabajwe yabwiye BTN TV ko uwamukubise polisi yarinzi mutwara atari yasobanura impamvu ya mukubise gusa yabwiye BTN TV ko nawe yabwiwe ko uyu wakubiswe ngo yarajeje kwiba. Umuyobozi wa karere ka Kamunyigana Tuyizere Tade avugana na BTN TV yatangaje ko ibindi bari urugomo kandi abaturage bakwiriye kubyirinda muri iyi minsi, aho yavuze yuko ibijyanye no kuba yaravuye mu kabari inzego zibishinzwe ziribuze kureba koko niba aka kabari kari karimo gakora, bityo hasanga kari kafunguwe hagakurikizwa ikitegeko rivuga muri ibi bihe bya COVID-19 utubari tutemerewe gufungura. Ni inkuru ya Eric Nshimiyimana mu ijwi rya Ibarushimwe biwe Kikeve Christian, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Aha ni naho dusoreje amakuru yaranze icyumweru twari twabateguriye. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Ntwari Trezor ari ku buhanga bw'ibyuma. Reka nkomeze kubararikira kunogerwa na gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola. Imana ikomeze ibarinde.